Wa Mana yanjye, ubu ngewe naragowe. Iyo uri umukene ukabyara n'umwana utumva, ubu nk'uyu mwana kuko anzaniye, wa Mana, ubu ndabigenza nte? Wa Mana, ubimfashemo kuko uyu mwana azankorera ishyano. Kevi, uyu mwana w'abandi azanye, nta bushobozi mfite. Ubu nk'uyu mwana umuntu wamugize gutya ninde? Ko Mana ubimfashemo, reka ndebe ko namufasha, ubundi ndebe ko yakoroherwa. Ariko Mana, bamwangisha. Keve, Keve! Na mama. Akira, akira, enda genda usekure uyu muti vuba, ubundi wuzane dufashe uyu mwana. Ah, mama, Gira vuba. no, Dore se bino ararembye nyabuna. bifunze. Mfasha mwana wa, mfasha. Ah. Koko ubu nk'uyu mwana we ni uwahe? Mwana we. Keve, banguka nyabu, banguka, banguka, uyu mwana ataduce mu myanya y'intoki. Ndaje mama, Ese ndaje. ni uwahehe koko? We wamwangisha. Banguka, banguka mwana wa, banguka. Ndaje mama, ndaje rwose. Banguka, dore yarembye we, aradupfana, aradupfana. Noneho umwana utagira n'ibyangombwa, ubundi amenya ari uwahehe koko? Mwana yanjye. Ah mama, ino miti bono wayikuye koko? Wa mwana we, wabyihoreye. Ubu se nk'uyu mwana w'abandi koko aramutse aguye muri uru rugo, noneho nabisobanura ngo ubundi uyu Reka mwana tube tuyisekura. Gira vuba, gira vuba mwana ka. Asutambaye wararyohake. Fabulaki ntabwo uri gutekereza none inshuro ya kabiri duhemukiye mabuja, ubona azatwumva. Zana umuriro hano nkwereke. Urabona mabuja azatwumva? Tekereza. Oya, mabuja ubona azatwumva? Banza ubitekerezeho. Mabuja se baje nawe mba mbona yigira ikintuza. Ariko wowe kubwira ukuntu ugiye kugenda, ntabwo turi umubyimire tumubwira ngo dore yarafirinze nta mpamvu, kandi urabona uriya munezero yaradukabirije bya danger. Akiza ko dufite idea y'ubu, nicyo kintu cya mbere. Ino idea. Niyo tugomba kubanza guhiga mbere y'ibindi bintu byose bibaho. N'umurezi tugomba kugira, ariko se buriya turishuwa neza yuko uriya mukobwa byarangiye yibera? Hariya nta kintu na kimwe twizeye. Tugomba kubanza tukamenya uyu muntu wataye idée ninde, kuko byanga bikunda ntabwo yari kumusiga hariya amureba ameze kuriya. Ko rero buriya nawe ibintu by'urugwiro rwawe, nawe buriya iyo Oya. ugiye kare tukabanza tukagasambanya. Jya ubanza umenye ikintu wishyura guhotora, ntabwo wishyura gusambanya umuntu. Bagiye kumupima kamubaza nka buriya ahaguye bakamupima. Ase iyo reka tukabanza tukiyirira wuncece Oya. umupuri tukawumuha. Banza wumve nkubwire ikintu kimwe. Reka tureke kuganira ibirimo buraka. Twahawe akazi, twishyurwa amamiliyoni, duhabwa igice. Urabizi neza ko twasabye na 50 z'ikiganiro twagiranye nabo ataragombaga kuza ku mafaranga twishyuwe. Mbwira ukuntu tugiye kugenda tukajya imbere ya mama w'abapampe, bari kumva, tukamubwira ngo deal. Akuriya nawe ndashaka kuzamubonoreza nkamwereka yuko nawe Ako yigize. Uramubunuza gute afite amaze kuguha job ebyiri zose ziri gufailinga? Iya mbere se wowe wayizanye mu rugwiro se kandi ukabitakaza wamureze? Oya, biriya nyine biba byarabaye. Aya, Gusa genda. Ndifata faka gaswera. Kandi ntabwo we ndagukemanga wahamagaye uriya musore nawe waturaburije, ubundi ubu ntabwo ari weho. Oya, njyewe ahubwo wowe wazanyemo urugwiro guhera kuva kare kuva Ah, ah. kugeza hehe. Kuko ubuza kubomora uriya mwana no kuzana kuri uriya muhungu, ngende gukeka ko ari we wazanye Uriya mujama ry'amafaranga. Uyu uriya mujama ari ameze neza, uriya niwe uzatwinjiza muri deal imeze neza kuko ndabona wowe wabipanze. We ndabona ibintu by'urugwiro birimo birasa. Uriya mwari mwabipanze ngo muze mwice gahunda ya Ase mama. rugwi waretse tuko gushwana, urumva? Dushaka icyo gukorera amagambo Tugakora ntabwo ari ibintu meza. Tugakora ibintu neza, sibyo? Niba ushaka ko tunashwana tubishwaniremo nare. Oya, akazi n'imbere, ibindi byose bikaza inyuma. Umva gahunda ukuntu ahubwo bigiye kugenda. Mama w'abapampe n'ubundi urabizi ko twamuvugisha, agomba kuza kudufata. Urabizi ko nyine agiye kuza Nta kudufata. bintu byo kumuteteraho, nta teto. Ni ukumubwira turi seri nawe yazana ibibazo, ni ukumukindura bikaba. Ababiri. Ah, nyoko w'abapampe. Yes. Meze bite nyoko w'abapampe? Urabakukonyoza se? Komera. Ah, Komera. Gute se? Wa kabisa. Hey. Ese ko gahunda mwazitunganyije? Sha, ni ndende. Icyo kinzanye, niba byaraciyemo neza, nkabona nanjye amakuru shyira Angel, kuko amereye nabi. Kandi nawe burabura yawe udukangisha burabura, wagiye uza ukabanza ukatuza ukatuvugisha neza. Ariko niko umuntu abaga ku mafaranga yasohoye. Aratombotse. Niba yarahaye amafaranga, yagomba no kugira ngo igikorwa Ntamureka, aratomboka. kigaragare. Uru Nta rwapa rupfundikiye n'isoni. nabi se, uru rwapa rupfundikiye nabi. Ntabwo murakabya. Njyewe ndashaka ko mumbwira ibintu bizima, ko arakomeza kunesha umutwe. Ere. Ku bantu bajya kuvuga ubusaza si imbere y'umuntu yatanzanye. Umva gahunda ihari. Nta n'isoni. Umva gahunda ihari. Tomboka. Uzi ko kureba nabi, kwigira gutyo uri kudukangisha ngo yatanze aye, mwese ntakindurwa. Ntabwo twahawe akazi ngo tuze. Mva nkubwire. Mwagira mute? Nta seseme dushaka ahangaha, we tuzi. Murareba mu ibintu mwankoreye, kuko nibyo mwaramukingiye cyangwa mwaramuretse? Nakubwiye ngo ibyo byose uri kuzana, nawe ubwawe wanze wicunga, umenye ko wanava hano amahoro. Mbere ibiganiro byose uri kuzana ngo Angel ngo yagize atya, ngo amafaranga, wowe ubwawe, wowe ubwawe. Azi seseme ntabwo uzi aho bayiruka. Ntaho mugeze. Seseme ntabwo uzi aho Nakoranye bayiruka. n'abantu benshi, dukorana neza, namwe nagira ngo mujye mubona ku mafaranga muryeho. None niba byabananiye, mumbwire ko byabananiye. Shyiraho n'abandi. Ngaho tureke, urumva tuzabona, tuzarebe ko tubura Ubwire. akazi.